ugasanga we arangije ukigezamo noneho iyo arangije wowe ugakomeza arababara niha handi wowe uzataka kumva ko yenda yabyishimiye ariko abababara bitewe nuko we yakuye hake yabirangije ntabwo ari muri mudu y'ibyo gutekereza n'ibindi niha handi uri kumurongora kumva arimo arababara bitewe nuko we ibyo yabirangije bikuyeho sana birimo kwanze we yibereye ahandi hantu ahubwo wowe uracyakutana ukutuza kubera iki kubera ko utazi ibyo ki arangizamo suzi niba aho wahereye ari harangiriza suzi niba aho wasoje ari harangiriza ni hahandi rero we azataka ukajya ngo ni ibyishimo nka kumbi we yarangije kera ahubwo we ari gutaka ababara cyangwa se ugasanga ufite inini we afite gatoya kuri iyo rero umuntu abataka mu buryo butandukanye umugabo arabikunda kandi icyo gihe nawe uba wumva ibyo gukora biryoshye hari aho ageze ukumva noneho atanayihakura ukumva yayihagumisha noneho ni hahandi nayigeze aho ngaho wumva ushaka ni handi uzataka birenze ugasanga birumvikanye ugasanga bisohotse no hanze amajwi asohotse no hanze biriya rero biba ari ibyishimo by'umugore byo kuba yakwitatse kuko ntabwo warongora umugore atavuga atabuje icyo gihe rwose nawe umugabo nawe acika intege aba yumva ko nta kintu ari gukora kuko nabo ndabizi bakunda ziriya sawundi byatari kandi bakunda umugore utaka kuko baba bavuga ati shamba bashobora kuba namuryohereje byatari ikintu kijyanye no kuba warongora umugore akitatse ziriya sawundi zabo tuba twumva zivuga yitatse nyine yitatse biriya ni ibintu bibiri bitandukanye kuba yakwitatse kuri iyo ushobora kuba yakwitatse ari kubabara ushobora kuba yakwitatse ari ibyishimo ushobora kuba yakwitatse yakwishimiye cyangwa se yagukunze cyangwa se yumva uri kumugereza ahashaka ariko cyane cyane ntekereza ko kuriya gutaka cyane cyane ari byo abantu baba bishimye kuko biriya byishimo ziriya sawundi ziba zizamuka nazo ziyongera motaje umugabo kuko ntabwo umugabo ashaka kurongora ucecetse wiga utuje ngo yumve ko ibyo ari gukora koko biri mu kazi cyangwa se yumve ko ibyo ari gukora ari byiza ushaka kugira ngo ese ubwo umugabo yakurongora gutyo ureba gutyo mu maso gutyo gusa utuje ushecetse ushaka kugira ngo n'ibyo ari gukora asoze n'ibyo ari byo ashobora no guhita anayikuramo akwiryamira akwitoreza ariko buriya iyo uzamo iriya sawundi niyo ibongera motaje niyo ituma nawe muri we agira imbaraga akumva ko ibyo ari gukora ari byiza cyangwa se nawe wabyishimiye kuri iyo rero umuntu abataka mu buryo butandukanye umugabo arabikunda kandi icyo gihe nawe uba wumva ibyo gukora biryoshye hari aho ageze ukumva noneho atanayihakura ukumva yayihagumisha noneho ni hahandi nayigeze aho ngaho wumva ushaka ni handi uzataka birenze ugasanga birumvikanye ugasanga bisohotse no hanze amajwi asohotse no hanze biriya rero biba ari ibyishimo by'umugore byo kuba yakwitatse kuko ntabwo warongora umugore atavuga atabuje icyo gihe rwose nawe umugabo nawe acika intege aba yumva ko nta kintu ari gukora kuko nabo ndabizi bakunda ziriya sawundi byatari kandi bakunda umugore utaka kuko baba bavuga ati shamba bashobora kuba namuryohereje byatari ashobora kuba yamwanze ashobora kuba anamugejeje ku ngingo ashobora kuba yabyishimiye shaka bisa namuryohereje umva afite agasaku ka danje ugasanga ako gasaku niko kamukuruye bitewe n'uko baba bararonga abantu benshi batandukanye abacecetse abarira abatuje abasakuza niyo mpamvu rero yageze kuri wa wundi usakuza wenyine bimwongerera imbaraga zo kuba yabasha kuba yagumya kurongora akumva ko igikorwa arimo koko ntabwo ari uwagifirinze cyangwa se akumva ko bwati sheri ishyira aha ngaha sheri yirekera aha ngaha
shiri yigumisha ha shiri aho ngaho rero iyo hamubwiye gutyo niho yumva ko kabisa yabikunze umugore wanjye yabikunze nanjye ndi kubikunda urumva nyine uri kugenda umufasha ni uburyo bwo kumufasha kuba yabasha no kuba yamenya buryo ki unarangizamo niba umubwiye ngo rekera ubutaha nabwo aho banahafata mu mutwe nabwo iyo mwongeye yibanda ahandi bamubwiye aho bati shiri yirekera aha shiri kuza ahangaha shiri ishyira ahangaha niho numva biryoshye cyangwa se yayishyiramo ukanga kanayikuramo bitewe n'uko iki waryohewe yakurongoye neza ari kukugeza ku byishimo uri kumva ugasanga nawe bimuteye motaje kuba yabona imbaraga zo kuba yagumye kurongora bitewe n'uko ntabwo akurongora ucecetse ariko nawe ubwe ari kumva uri kubifiringa ariko iyo kurongora ucecetse mihanda kuba ati sundi ubundi mu biki tubundi gushya nawe uri kimwe by'ukuri rero iyo wumvishe nawe uzamuye sabundi niho wumva ko nawe igikorwa uri gukora kuko nawe wagikunze cyangwa se wagifirinze atari ibintu baciye amazi atari ibintu bafashe uko wishakiye cyangwa uko bisanzwe biriya ni ibintu bidasanzwe biriya ni ibintu bigomba gukorwa mu gihe runaka wateguye ntabwo ari ibintu ugomba gufata uhutiraho wapfikirazi niyo mpamvu ugomba kuba wazamura sawundi umugabo nawe akumva ko igikorwa arimo kuko wagikunze cyangwa se wakishimiye kuko ucecetse se urumva se yabibona iki kuko ndi ko ibyo ari gukora ko babikunze ntabwo yabimenya ngo kuzamura sawundi akumva ko igikorwa ari gukora nawe wagikunze akumva ko wagifirinze nawe ubwo akabona motaje zo kuba yabona imbaraga zo kuzamuka kuko nawe nyine atayumva ko muri mudimu ariko iyo kurangwa ucecetse utuje atusanga undi mu biki wakuramo mwituriza nanone rero ntabwo abantu bose bataka ari uko bishimye cyangwa se ari uko babyishimiye hari abagore bataka koko noneho bari kuba barabyanyabye akenshi na kenshi rero biterwa n'iki ni hahandi umugore aba ataragusobanura uburyo ki arangizamo ugasanga we arangije ukigezamo noneho iyo arangije wowe ugakomeza arababara ni hahandi wowe uzataka kumva ko yenda yabyishimiye ariko abababara bitewe n'uko we yakuye ahake yabirangije ntabwo ari muri mudu y'ibyo ari gutekereza n'ibindi ni hahandi uri kumurongora kumva arimo arababara bitewe n'uko we ibyo yabirangije abikuyeho sana birimo kwanza we yibereye ahandi hantu ahubwo wowe uracyakutana ukutuza kubera iki kubera ko utazi uburyo ki arangizamo suzi niba aho wahereye ariho arangiriza suzi niba aho wasoje ariho arangiriza ni hahandi rero we azataka ukagira ngo ni ibyishimo nka kumbi we yarangije kera ahubwo we ari gutaka ababara cyangwa se ugasanga ufite inini we afite gatoya ugasanga umwe urashyiramo uhata urabizi ko ufite nini urabona ni amahuriro ahubwo nyine wowe ukanga ugahata bitewe n'icyo ushaka icyo gihe nabwo mujye mumenya ko umuntu aba ari kubabara abababara cyane rwose bitandukanye no kuba wamurongura yarangije icyo gihe abababara rwose mujye mudufasha mu bantu batatu se bigenda bite kugira ngo umenye ko ibi niyo warangije niho uzandongura mwumva ko ufite ibyishimo cyangwa se numva abantu mva nakwishimiye aho ngaho niho nzumva ko ibintu ari neza noneho nkataka numva ndi muri sabundi ya nyayo cyangwa se ari ukubabara bisanzwe hari n'abandi bagore bitatsa kugira ngo abagabo baba babo bajye muri mudu kandi mu by'ukuri ntacyo bari kumva kugira ngo bazamurire mudu umugabo yumve ko we ari mu kazi koko yahanishije ntako atagize ariko mu by'ukuri abagore nabo barahari ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo icyo gihe uba urimo ubeshye ubwonko bw'umugabo uri kubeshya ubwonko bw'umugabo wowe uritatsa ari kumva nta kintu wumva nta buryohe nta bubihe nta kinamba ahubwo uba urimo uritatsa uzamura kugira ngo
umuretize umugabo yumve ko igikorwa arimo koko nawe wacyishimiye, nawe yumve ko ari kubikora koko ntabwo atagize, ariko mu by'ukuri kumubeshya. Ibyo bintu ntabwo ari byo mu by'ukuri. Mujye mubabwiza ukuri, bamenya ngo gukora igikorwa runaka bagishaka, cyangwa se mumenya ngo gukora igikorwa runaka mutabishaka, aho kugira ngo ubeshye umugabo. Mubwire ngo shiri rwose ndi kumva ni ahantu uri kugereza, ni ahantu hamwe. Mubwizwe umubwire ati basi bikwiye kugenda gutya, cyangwa se nawe nabyikorere kugira ngo basi nawe ubone ibyo byishimo, nabyikorere unamufashe aho kugira ngo umubeshye. Agumya kutuza ari muri shimwe, ahubwo wowe ugira ngo umubeshye, ujya mubwizwe umubwire ati aha naha ndi kumva ibi n'ibi, ndi kumva aha naha ntakigenda, koza aha naha, ubone ko umubeshye. Mubabwize ukuri, ubwo ati ndi kumva rwose ntakigenda,